Twararaga ku buriri bumwe. So twimutse rero, nibwo naje kugira igitekerezo, navuga ati: "Nyamara kuno rero ibintu bimaze kugenda neza, nkomeje kwishinga aka kavuyo nabigwamo, reka nizanire urukundo twibanire, hama andusheho kunkontorora, apana kwijugunya mu bintu." Urabizi nawe, si ubizi, si iby'abahungu. Yego. Ngo araza turabana, ariko urumva madamu njye nta kintu yigeze ambwira, ariko njye nagezeho mbireba mbona Madamu wawe yaraje murabana? Yego. Bigeraho noneho mbona Ariko na Pazo mubana? Yego. Bivuze ngo wabanaga, okay, mubana mu cyumba kimwe na Pazo afite icyumba cye? Yego, inzu yo yari nini cyane, yo twimukiye yari nini ku buryo ki yari afite space yiwe, nanjye mfite nanjye space. Ubwo haciye hagahe, ariko nkabona turi gukorera amafaranga pe, ariko ntangira kuvuga ati: "Noneho Pazo, niba bino bintu twarabigezeho, ndashaka we yikure mu mutwe yuko tugiye kujya gufata challenge atari cyo kintu." Noneho ndamwicaza, ndamubwira ati: "Pazo, ukwiye kumenya kwambara neza kurushaho, wikuremo ubuti unduta, nubwo nkuruta ugiye kunduta kuko ubu ngubu urampagarariye mu myambarire, mu mivugire, mu migendere, abo ugendana nabo ubahindure kugira ngo tutagetinga ibiraka binini. Nta muntu uzaduha ibiraka binini Ariko abona tujagaraye." Wirirwana na Sorti na Didimani. Uri kubyumva? Nibo bajyanama. Turabiganiraho, noneho aza kumbwira ati: "Rero ya mpano, nta urumva ntabwo ngiye nasubira i Nyamirambo kuba kwa petit frère, birasaba ko nikodeshereza inzu yanjye, noneho nanjye ni nyine nangire ubuzima bwanjye." Ndamubwira ati: "Okay, nta ribi." Ndamubwira ati: "Ese nagufasha iki nyuma ya?" Arambwira ati: "Rero na washaka amafaranga umpa, atari ku mafaranga umpa nyine yo ku ruhande, kugira ngo nisuganye nimuke." Nanjye niterera hejuru, ndavuga ati: "Nzaguha 300, nta ribi." Ati: "Oya, 300 nta kintu yamarira, uzampa 500." Ndaje namubwira ati: "Rero 500 kuhita nyaterurira rimwe byangora, nawe urabibona ukuntu ubuzima bumeze, 500 kuhita nyaterura nkayaguha naba nguhaye ikiraka cyose." Ndavuga ati: "Byibura nzaguha desa mawe 300, nzaguha 300 ande desa nyaguye mu kindi kiraka." Arambwira ati: "Nta ribi." Tuza kujyana ku Gisenyi, tujyanye ku Gisenyi, ariko nza ku umuproducer wankorera indirimbo aza kumpamagara, arambwira ati: "Wowe ya mpano, ntabwo ujya umpa amafaranga, wateye imbere none ntabwo wigeze uhindura umushahara kumpa, ugomba kunyongeza amafaranga." Producer wawe? Yego. Ariko ibyo bibaye yuko nyuma y'aho ubwiriye Pazo ngo aguhe umwanya n'umuryango wawe, nawe agiye gushaka aho aba? Oya, ibyo ibyo yari introduction, noneho nahereye hasi byimbitse inkuru. Ibyo nabyo ndabigeraho nanone. Noneho producer amaze kujya ambwira gutyo, ariko nkajya numva umuntu wamugiye mu matwi ni Pazo. Ni Pazo. Noneho Pazo aza kumwicaza, ndamubwira ati: "Ariko se Pazo, tekereza, ushobora kumubwira yuko dukorera amafaranga guhera mu kwa mbere, yego twabonye ibiraka mu kwa kabiri, ukwa gatatu, ukwa kane nta biraka twagize, wowe ubwawe ni wowe nitumiraga kuri banki kubikuza. Mu by'ukuri ubona amafaranga twakoreye atarashiriye mu kuyajya muri ayo mezi yose aciyeho nta biraka tubona." Noneho ikimbabaza, nawe akishyira mu mwanya w'abantu bumva yuko mfite amafaranga kandi tubana, kandi nta n'aho muhisha. Nkavuga: "Se uyu musazi ubu ntabwo ubona yuko koko amafaranga tuyakoresha, ko ntaho muhisha, ko mutuma kuri banki, ko ubuzi balance isigaye?" Umva uburyo twabanaga, n'umubare w'ibanga wa telefone yari awuzi. Arangije arambwira ngo: "Hoya," ngo uba ugomba ngo kubishyura. Ndamubwira ati: "Nimbishyura rero ibintu hano bizapfa, uko tubayeho bizagabanuka." Nibwo rero igitekerezo cyaje, mpita mubwira ati: "Okay." Niba ubona ko mfite amafaranga, nanjye kugira ngo wumve ko mfite amafaranga, ngiye kukwereka ibintu tugiye gukora. Tugiye kukuza akazi kacu, ujye kwiyishyurira inzu, nanjye nisigarane. Noneho niba koko ubona ko aka kazi kavamo amafaranga menshi, ubwo kazavamo amafaranga agutunga, kavemo n'amafaranga kwishyurira inzu, ndanakongerera amafaranga naguhaga. Niba naguhaga 10%, ndaguhereza 20%, kuko hari ibintu ubwo bigiye kumvaho. Pazo turabyemeranywaho. Umunsi wo kugira ngo rero ibyo bintu tubiganire, noneho twabikuyemo kuba ari igitekerezo, tugiye kubishyira mu bikorwa, nibwo namubwiye ati: "Rero Pazo, ngiye kuguha 300, noneho 200 nzayaguha, ariko umbabarire umpe space nanjye ntekereze, kubera yuko iyo kuba uri hano." Urambyiga, ntabwo nsura ngo bikunde. Birumvikana, turakumva reka, turi abantu bakuru, birumvikana kuri wese usanga arabyunderstandinga. Arangije arambwira ati: "Hoya, nta kibazo. Noneho kugira ngo mpave ni ubwo ugomba kumpereza 500,000 byuzuye, nkava hano mbifite. Ubwo niba byuzuye, nta kintu tuvugana." Ndangije hita mbaza Pazo, ndamubwira ati: "Ariko Pazo, wibuka yuko aya mafaranga ndi kuguha atari ideni?" Turi kubyibuka neza ko aya mafaranga atari ideni, ahubwo ari favor, ari ukugira ngo nawe udasubira mu buzima wahozemo, ahubwo uhita ukodesha iyawe nzu." Ati: "Yego." "None se waretse gutuma nk'aho mpanikisha, ko nzi yuko 300 birakunda, ku bintu twari twabaze ko bikunda? Waretse kumpanikisha, ahubwo ugashyira mu gaciro nawe, ko ejo bundi muri weekend dufite ikiraka, ko nzaguha izo desa zisigaye? Uri kunsariza iki? Urarinda utuma nkora mu mafaranga ngiye kwishyura inzu ngo nyaguhe." Ngo ubwo rero ntabwo nkwiye gusohoka muri iyi nzu, ngo rindira icyo kiraka kirangire mbone kugenda. Mbona byabaye intambara, nahise ninjira mu nzu, mfata telefone. Ubwo nahise mwohereza 200 yari asigaye. Arangije ahita ambwira ati: "Mu gitondo ndagenda." Ubwo ruzinduka mu gitondo haba umuganda, abyuka mbona aracyahari, ndamwihorera. Bigeze nko nimugoroba mbona ahamagaje umushoferi wadutwaraga, araje ashyiramo varisi, aragiye atanansezeye. Hadaciye iminsi 3, nagiye kubona mbona ndi kumwe na Papa Cyangwe, screenshot z'amavideo ngo nambaye ubusa bazohereje Papa Cyangwe. Ndavuga ati: "Reka reka." Mu mutwe wanjye nahise mvuga ati: "Umuntu izi video, umuntu wagiraga access muri telefone yanjye ni Pazo." Ubwo Pazo niwe izi video uzitanze. Pazo mpamagaye nsanga yamborotse. Nibwo namwe nahise mbona live icicikanye, ndavuga ati: "Si izi video?" Noneho njyewe izo video ntago mpakana ko nari nzifite, ariko mu mezi nari narazisibye muri telefone yanjye, mu mezi nk'3 yari ashize. Kumva ubwo Pazo we izo video yari yarazisevinze kuri telefone yiwe.